Abagore baduhenze ubwenge ngo nibo babyaye ngo bakihema ibikoma gusa ariko abagabo tuba twabyaye ese tuba twagiyeho byatwishe nawe nafatije hake kwa nyogose njya kumureza ariko sekonde yabaye wowe uri kumwe igikoma wowe babyaye Ateze gatimwe nako nabyayira. Ngabagore urya mutre mutrosha ubwenge. Yamushkaje ngo tukubita amahuno mwatungwe rushije kumwe. Ashigenda wavuye aho. Impamvu babyibuka. Uvuye. Naye bamwe gikoma. Tati koma ni chamoza pe. Mu rakarama teganyimwe mu. Teganyimwe ukiri kumwe ibe. Kuko nutajya kumwe igikoma ntacyo nzaba ndi kumwe. Niyo mpamvu ugiye kukikumwera mu gihe ukigubere. Usere. Teganyimwe mu gihe ukinywa ibere. Komeza unywa ibere ryawe. Nate manze nkunywera aka gakoma. Ese kudaha mamuza. Mamuza yacanze. Ubwo mamuza nicyo byanamufashe kandi. Nu ai vrea ca ea să se cati, vii, vă-ți umucă, ce-o vânzi în mânduzi, o gândă.